Hanyuma reka mbabaza akantu kamwe, nanone tukiri kuri icyo ngicyo cy'abatuyoboye mu matorero, hari inyigisho zimaze igihe zitambuka hano hanze zisa n'izivuguruzi zari zihasanzwe. Inyigisho kenshi bakunze kwita ngo n'iz'ubuntu. Izo nyigisho mwebwe muzivugaho iki mu magambo make? Okay, murakoze. Izi nyigisho zatugezeho zageze ino ariko ubuntu ni bwiza. Ubuntu ni bwiza usibye ko wabuvuga ukutariko. Ni ukuvuga ngo ubundi buntu bugwanyiriza icakure kitaragera mu muntu. Ni ukuvuga ngo bikubita imitekerereze yose y'icaha mu muntu kitarinjira. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo ese dukomeze dukore ibyaha nk'ubwo ubuntu buhari busaga bwuzuye, aravuga ngo ntibikabeho. Icyo nabwira abantu muri izi nyigisho ni ukuba amaso. Ni ukuvuga ngo uzayobya itorero ntazoza yitwaje nk'amababi y'ibiti, azoza yitwaje ijambo Bibiliya kandi arisobanure ukutariko. Ubushize ari nk'umuntu nigeze kubaza, mubaza akabazo ngo ese nguheze urugero nkanjye be, ngiye ahantu nkoye inzoga ndasinze koza amanyanga, nize ngo nambuke ku muhanda mpura n'imodoka irangonze ndapfuye, mpfuye ntatuye, ntavuze ngo mbwiye umuntu ngo mbabarira noja mu ijuru. Kubera ko umuntu yigisha ubuntu arambwira ngo ijuru ndaryemerewe ijana ku ijana. Ni ukuvuga ngo abavuga ubuntu koko twagira ubuntu. Ubuntu ni iki? Ubuntu ni ikintu umuntu aguha ku busa. Ni ukuvuga ngo nimba Imana yari yatanze Yesu kuza kudupfira, Yesu yaje ku buntu ariko wari uwo byahenze. Nguhe urugero, iyi shati nambaye yarampenze, natanze amafaranga kugira ngo nyibone, ariko wowe ubuntu uyiguhera ku buntu. Ni ukuvuga ngo Imana yatanze Yesu kuza gupfira abantu ku buntu ariko ubwayo Imana Yesu yaramuhenze. Ni ukuvuga ngo uko abantu babwiriza ubuntu siko buri. Ubuntu butwigisha kudakora icyaha, ubuntu butwigisha guhora twezwa, kuko nta rugero urwo ari rwo rwose umuntu yogeramo rumubuza kwezwa. Uba uri musenyeri, uba uri apotre, uba uri bishopu, uba uri revera, uba uri umuntu kuva ku mutoya witwa muto kugeza ku mukuru, asaba kwezwa umunsi ku munsi. Iyo ukoze ibyo bintu ubuntu koko waba bwarakugezeho, kuko ubuntu bwa Kristo butwigisha kudakora ibi, kudakora ibi, kudakora ibi, kudakora ibi. Izo nyigisho rero ni mushana turazamaganye, nta kamaro zifite. Abantu bakizwe bakomeze bezwe, tuje mu ijuru. Murakoze wewe Peter. Murakoze cyane. Ngiye ndatangamo urugero rutoya kandi nunganira mugenzi wanjye. Ubu Beya abaye perezida wa Kenya, sibyo? Kandi kubera ko Beya ari inshuti yanjye nkunda, Peter, kubera uko urukundo ngukunda, nkwemereye renti y'inzu muri Kenya, nkwemereye studio zose kubera ko ndumuririmbye, imyenda uzajya ugura, ikintu cyose nguhaye akise, siko bimeze? None maze kubigu, ariko akondisiyo ke uzirinde ibyo nanga ubyanga ibyo nkunda ubikunda, siko bimeze? Ese tuvugishije ukuri, Beya yankora iyo serivisi, nugerageza ngo Beya atazombonaho umugayo w'akantaka ariko kose, kuko yampaye akise yose yo kuba muri ubu buzima. Niko Yesu yatugiriye. Yesu yaraducunguye aduha agakiza ku buntu, tuhora tugerageza ngo duse na Yesu. Ayo ngayo se sonde de pense ziri erone cyangwa se zifuye z'abantu b'abanyantege nkeya baba bashaka. Nuko gusuka itubwiye tutateguye, ariko hari hano nasonye muri Tito haravuga ngo ariko ubwo buntu ngo buduhesha gukomeza
ubwo buntu ntibutuma dukora ibyaha ahubwo ngo biduhesha guhora tuzirikana urukundo rw'Imana rero ubuntu abanyantege nke bashaka nyine ngo asambane ngo n'ubuntu ngo bwarabonetse zijya n'intege nkeye ariko ubuntu butuma turushaho gusa na Yesu niwe nshuti yacu badupfiri kwa kagombye kurusha izo yanga turabyanga ibyo akunda tukabikunda nibwo buntu ariko ubuntu twa kanani kindi twokora ngo tune ahubwo ni muri Yesu gusa baducunguye tukaza tugenda gusa turi muri Yesu rero abakora ibyaha nuko utamenya agaciro k'ubuntu na weakness z'umubiri kugira ngo bafavorize gukora ibyaha murakoze cyane yasaraga ngo baze wa mugabo we yego ngaho baze ubu nkoze ikosa polisi kamfunga ukazu kambohora iyo ndikoze bituma ndasubira muri prison rongera gasubiramo okay nimba imana yaraje ikaducungura tukongera gukora ikosa ntibivuze ko twabariwe burundu iyo ukoze ikosa ku mana usubira mu ikosa kandi ikosa ribayerera hano